Oya, si ngombwa ibya mirenge. Ufite amahoro waba ukungahaye. Ibyadushimisha birasendereye, wibishakira kure, kure. Nawe undi nkawe, baho nkawe ubwawe. Bite se, man? Sawa, man. Se namufite tap and go, man, nganize. Tap and go iki se wowe? Man, ndashaka kujya Kicukiro, ndashaka kujya kugura akaradiyo, man. Kureba iki se sha? Radiyo? Ahubwo reka ngutere story. Ejo bundi nagiye Kicukiro. Akagenda wewe. Ndi kumwe na Mary, man. Wewe wajya Kicukiro? Ndi kumwe na Mary. Reka reka, urabera. Mwana wa muntu bita ngo ni Element. Mbabazi. He. Element, reba ziriya za Platina ngo ere, indirimbo zose zirimo zakora ngo ere ere ere, ubwo nibura ere biba bishatse. Erese. Eh. Ere nyine, ere n'umuntu ukora indirimbo. Azikora gute? Wafite indirimbo ukayikora gute? Erese, ere ni paradayasi. Paradisa, paradayasa, ubu nibura paradayasa ni ibiki, mwana? Peredisa ni ere ukora indirimbo. Ukora indirimbo bamwita paradiyusa. Paradisa. He. Ntabwo nakishinga amagambo yanyu mwamabyimwe. Yesu. Yambwa y'urusatsi rubi isa yiyambarisha ubukabutura n'ubutuje bwa feke. Reba adashira, reba, reba rero ko kwa muzuri mba mbahagaze yiyambwa gusa. Ako se uriya muginga w'ubukabutura bubi n'ibisatsi Si ubwo se bibi sha, byataye si uruhumbu. Kambaye inkweto Asiza z'igitanu. turakaza. Kaza kambaye inkweto y'igitanu. Jesus is Lord. Danger Zone Music. Shehe. Namusanze mu ibara ari gukora amabara, kandi twari mu gifungo, dore haramu mu idini, avuye mu musigiti ajya mu bizibiti, uwo bita hajati ari gukora umuti mu kabari. Ibi ni iki? Ibi ni iki?